mukomere cyane nabari mukije mukunzi wanyu mako mukoze imana mako ndagira ngo tugane muri aka kanya kuko yari yaciye umwanya gusa ndasaba nyine ngo mwihangane ko inkorora ntabwo mbizi neza ko ibuze kujya inkundira cyakora hari utwo navuguse hari mu kandi kanya umunsi tugiye gutangira nshobora kubona off akaruhuko data nkiruka ishyamba nkajya gushaka ibyatsi ibyo kurengera umukozi w'imana naho ubundi ibiganiro byo bishobora kuza kubiha bivanye n'inkoro hanyuma rero ndagize nti mwese muri mwumve ko mbaramukije ntabavanguye ku mazina ariko kandi ngira ngo hari ibyo nagerageje gutunganya muri bwa buhinga bwanjye bwa none nkunda kwicurangira utuziki reka ucurange umunota umwe ubwo birumvikana kubera ko iki kiganiro ntabwo muri kugikurikirana gitambutsa ku kanya ariko kiraza kubatambukira nyine live reka ngira umunota umwe ubundi dukomeze ikiganiro mukomere kandi ndagarutse gusa ibyo nje kuvuga ntabwo byoroshye kandi birakomeye kandi biroroshye kubishaka bikanakomera kushaka kubikomera babandi bakunda gukuza inkuru bakwiza impuha abandi bavuga ko babirimo mu by'ukuri batabirimo abandi bavuga ko sinzi ukundi kuntu babivuga sinzi ukundi kungene babivuga ariko ntabwo ndi muri abo hari ibikorwa byinshi cyane bimaze gutambuka muri iyi minsi ibikorwa byinshi cyane ndashimira abagize uruhare muri ibingibi harya mu byita gute yemwe bya bindi mwita mu cyongereza babyita gute bimaze iminsi bitrendinga babyita forbidden stories Rwanda classified ntamya neza ko ejo hari n'umwe nabyeretse ngo agende abireba muri cruise muri ba bagenzi ntwara gusa bisa n'ibyamutangaje abonye ibyavuzwe muri izo nkuru ko twaganiriyeho reka nshimire mwebwe mwese mwagize uruhare mwebwe mwese abiyizi n'abo ntazi abakoze kiriya gikorwa ni igikorwa cy'ingirakamaro ariko ndumva harimo echo reka nzigabanye kugira ngo kitaza kuba ikibazo munyihanganire ntabwo byose sinabyakiriye icyarimwe ngo bitunganye ariko ndabyumvise ko harimo echo ntabyo nari ndi kumva pe numvaga ari ibisanzwe muranyihanganira
Abo bose ndabashimiye kuko bakoze igikorwa kindashyikirwa, bakoze igikorwa cyari cyarananiranye, ariko siko cyananiranye nuko abari babifitemo inyungu nta nubwo tubarusha kubimenya, kubera ko umuntu ufite uburyo ari we wese ufite amafaranga bafite n'amakuru. Iyo udafite amakuru ufite amafaranga, nuko amafaranga we ntakiba kumari. Bafite ubushobozi, nibo bacuruzi, nibo banyinganda, nibo baki. Ibyo rero kuba bitaratunganijwe mu bihe byashize ntabwo ari uko byananiranye, ahubwo ni inyungu bari babifitemo. Banyarwanda bose rero mu ngeri zose, abakoze mwese, reka mbashimire. Reka nshimire mwebwe mwese muri ku bikorwa bitandukanye kugira ngo abantu bibohore. Hanyuma rero reka ngende ngere kuri Grex, nayo inzinduye ariko ntabwo ari cyo gusa. Ubundi hari ibintu byinshi cyane nkunda kwibaza, ariko ibivuze umukene ntabwo ryumvikana. Ikindi abantu bafite uko baryumva. Ejo nakurikiye iki kiganiro cy'umugabo bita Boneri na Gahunde na Felician. Mu by'ukuri ibyo bibajije ni byinshi, ni ingirakamaro. Ariko iki kibazo n'ubundi, mbere y'uko Kigali ijya kuvuga ngo Kajuga ngo arafunze ngo agize gute ngo yakatiwe ngo muri Burundi muri Disneyland, ibyo byose ni ibibazo, ni nibyo mba mbarega. Hari hashize nk'icyumweru cyangwa iminsi ngaye nkoze ikiganiro mbabwira nti kubera iki Kajuga Robert atigeze ajya ku rutonde rw'abantu bashakishwa bakoze jenoside. Icyo kibazo narakibajije, ariko gye nabwira aba bagabo bari kubaza ikibazo, ni Kajuga niba mubaza CIA cyangwa mubaza FBI, nimukajye mwirwa mujya guca ku ruhande ngo mushake ibindi bintu, nimumbazaho. Abo nibo bakoze urutonde, nabo kuri gushakisha Kajuga Robert. Umugore we jyewe mfite amakuru yahari noneho, aho twagana nambwa ati umugore w'abahangaha bimeze uko aranarinzwe, ahubwo nyine kuri za sitati zibarinda. Nta nubwo Leta y'u Rwanda yemere kubaza ngo muka Kajuga bahe. Ibyo mubimenye mubyumve. Muka Robert ahari ndahazi, nabikenera zampamagare, nawe ntiyabigizemo uruhare. Nuko nyine nyihanganire gato. Nuko amakuru ameze. Ubwo rero niyo mpamvu hari umuvandimwe wacu ntabwo ari kuboneka cyane muri iyi minsi, Gisovu, naramubwiye nti hari ibyo nshobora kwemera ariko ibyo kumbwira ngo Amerika ibiki n'ibiki ntabwo sinshobora kubikwemerera. Ibyo se mubona biba Amerika ifitemo imibare yabaze, ifitemo n'ibyo ikurikiranye ku nyungu zabo. Twe turapfa tukababara ku nyungu zabo, twe dushobora nabwo gukira. Ariko twe tugendeye ku nyungu zabo, u Rwanda rwasibangana cyangwa inyungu zacu zikaburizwamo. Ugomba kumenya ko bagutwise amezi 9, ukabyarirwa amezi 9, ugakura nk'abandi bana, ntabwo wavutse uwo munsi uhita uhaguruka wiruke. No, bene uwo mwana ntawe ubaho. Ibyo rero mugomba kubyumva. Ntimujya kwibaza byinshi jenoside n'abayikoze n'abayikorewe n'abayishinjwa, niba hari urukiko cyangwa ubushobozi. Hari byinshi cyane twabaza Amerika, ariko ubushobozi ntabwo. Igikuru ni ukwivumbara tukabereka ko tutishimye, ubundi tugakora mu bijyanye n'inyungu zacu. Reka nsimbuke njye kuri Grex. Abantu benshi cyane banyandikiye bambwira ati kubera iryo utagiye muri convention utagize gute. Abandi barampamagaye. Ariko mu buzima ugomba kumenya ko buri muntu wese agira iskejo, agira n'imbogamizi, agira n'intambara z'arwana. Yewe yendi kurwana intambara zanjye nyine, ntabwo nirwa mbwira umuntu ngo gutye. Ariko izo ni izanjye ku giti cyanjye, ntabwo ari iz'igihugu. Ariko nazo iz'igihugu nazo ntizimbuza kurwana izo. Nizo nazo ntizigomba kumbuza kurwana iz'igihugu. Icyo nemera cyo nuko uri umukene ukaba udafite ibintu bibiri,
ukiri bwa mbere ni mu bitekerezo kutamenya ko ugomba kwibohora ugomba kwivana ku ngoye ubwo nibwo ubukene buruta ubundi ubukene bwa kabiri ni mu mufuka iyo udafite mu mufuka nubwo wavuga ukuri kumeze gute nubwo waza rwose uzanye ukuri kose kabiri kangahise mu nkoresha ubukwe bw'amahano ngo kiriya ngo kibipira wari uzi ko ushobora kujya gusaba inguzanyo ahantu ukagenda n'amaguru bakayikwima wagenda n'imodoka iremereye nayo wakodesheje bakayiguha bicungura ni kuri iyi si niko duteye niko tubayeho hanyuma rero reka sendahera he kuri Greg Sendahari ikibazo ni ukubwira abantu batumva kandi ikindi ugomba kureba ikigero cy'umuntu ubwira n'imyumvire y'umuntu bana gufata ubutumwa ubwo aribwo bwose ngo ubugenewe abashumba ubuhereze abahinzi ubugeneye abarobyi ubuhereza abubatse ntabwo bishoboka mitwe yacu niko imeze nibuka kera aho hambere ntabwo ari kera aho hambere ariko mutazakuvuga ngo ni mu myaka ijana ejo bundi muri za 1980 na kangahe nari nigaga iya kabiri ya gatatu muri primaire papa nawe yararebaga akavuga ati nakujije umwana wanjye agafata ibitabo bya Matenda Afrique simbizi niba mikoro yanjye yaba ifunguye kuko ntabwo mbizi rwose hari ikibazo muri mikoro murantunga simbizi niba mikoro yanjye ibifunguye rwose ntabwo mbizi mumbabarire gato cyane okay ndabona mikoro yanjye ifunguye ariko sinzi ikindi kintu ndi kubona okay umusaza agafata inkuru zo muri Matenda Afrique akansobanurira akambwira udukura mbwira ibiki simbyumve akagira umujinya agashaka kubinyumvisha ku ngufu kandi ubwenge bwanjye ntabwo bwanyemereraga cyakora hari udukuru nafatagamo ariko ibindi ntabyo nabaga numva mu by'ukuri kubera ko zabaga ari inkuru n'inyandiko we yakundaga akiri muri ayo mashuri ariko kuri jyewe ubwenge bwanjye ntabwo bwanyemereraga gutekerezwa ibyo bintu byose ntabwo byose sengura ntabwo nari kurishobora muri iyi minsi impungenge zonyine gusa mfite ku kibazo cy'abanyarwanda ni zimwe kandi abibabwira impungenge mfite ni izo ngizo ni zimwe ntabwo ari ukuvuga ngo nuko ngo nuko abanyarwanda badashobotse ya abanyarwanda barashobotse abanyarwanda bafite ubumenyi ni abahanga ariko impungenge mfite nuko tumeze nka tumeze nk'umuryango umeze gute se fata urugero ku muryango waho ngaho ku gatumbi wacu hari umuntu abazi gusekura ifu y'ubugari aho hambere ngo amamashini ataratera ngo agire cyangwa azi gusya uburo cyangwa se azi gusya amasaka bashaka umutsima hakaba n'undi nawe ugomba gushakisha imboga amwe niwe iby'imboga birakureba undi nawe ati iby'amazi birakureba undi nawe ati iby'inkwi birakureba hakaba n'umuhanga mu byo guteka ariko muri abo bantu bose mu kinyarwanda barebye baravuga bati agahimbaza musyi nyamara umusyi
yakoze akazi ke ko gusya ariko hari abandi hari izindi nze iyo rero umusyi afashe wa wundi ushaka imboga agafata wa wundi ushaka amazi uwinkwi wo guteka ibiki n'ibiki byose ukabavunja na zero ni ikosa rikomeye cyane kuko useye iyo fu yawe ikagumaho atari umuhinga mu byo gucumba cyangwa kuvuga ubugari kuvuga umutsima njyanumva mubivuga ifu yawe ntacyo yabimaze atari amazi wayirumanga se umugani wabyumva uhora ibi byose rero bikaba bijyana no kwega abantu bikwegera bigira gute bigwizaho ko ari bo bashoboye ntabwo mu rugamba turimo ruragoye cyane ku buryo gufata umwuka mu kwegera hariya ati ntacyo umaze ariko rero noneho Greg sikwiye agahimbaza musiki impamvu ni ukubereka ntabwo dushobora kuzaguma muri politiki ya yindi mpuzamahanga ibyo wacu biri speciali biri hari ibyo dukora ubuvugizi kuvuga inkuru abishwe no mu bindi bihugu barabivuga kuvuga amateka uko intambara z'isi zabayeho no mu bindi bihugu barabivuga kuvugira abasenyerwa bagira gute uburenganzira bwa kimwe muntu ibyo byose mu bindi bihugu ariko igihugu cy'iwacu cyo gikeneye politiki irenze ibyo kandi hagomba gukorwa ibidasanzwe kuko iby'iwacu ntibisanzwe impamvu ni iyi iki gihugu kirambuka abo bicanyi bafashe igihugu ku ngufu barambuka bakajya kwica kuroga guhungeta gushimuta kugira gute ababahunze abo babahunze barabasanga no mu nkambi ngo bababere umuyobozi w'inkambi ariko ibaze uri munzi mu gihugu runaka uwo wahunze araje aje no kuba umukuru w'inkambi ibyo bintu urumva bitababaje urumva ugomba gukina politiki nka ya yindi yuko Kongo ikina politiki Burundi bukina politiki Uganda Kenya Tanzania no ibyo wacu biri special akore mpamvu urambwira abanye politiki muri rusange nubwo hari ibindi mukora ibyo byose mukora birakenewe kugira ngo bwa bugari buribwe ariko ntabwo dushobora kwirengagiza wa musiki wa wundi ukeneye agahimbaza musiki sinzi impamvu ariko buriya ni ukubera ko barebye bagasanga ubugari aribwo wenda se ubwo bugari aribwo bukeneye kuruta ibindi imboga biroroshye ibiki n'ibiki kuvoma biroroshye uriya muntu ufata rero uburo cyangwa amasaka akayahindura mu ifu ubanza ariyo mpamvu gufata amasaka ibyo biburungushe ibiki n'ibiki n'uburo ukabihindura ifu ushobora kuba ari umurimo ukomeye cyane simbizi niba hari uwo yigeze afata ingasire n'urusyo muri mwebwe ntakabi ntakoze ari impamvu hari usya akabisya ibiheri nicyo gitutsi kiba turagasya ibiheri bakundi mwe imyoza ngo asye uragasya ibiheri bari cyo bugari niwe bukiriwe tumaze imyaka mirongo dusya ibiheri uburyo ntagahimbaza musya impamvu mvuga ibi bintu ni ibi ubushize narababwiye ni njye bikibi nakanwa hari ibintu by'ishyari biba mu banyarwanda ndakunda nemera muri politiki atari uko mukunze abanyarwanda ari uko mukunze gusa rya shema muharanira no kuba hejuru ngo bakuvuze ngo uri igitangaza ngo uri ibiki bajye bagenda bagusingiza kandi ntacyo utakoze hari abandi nabo bazirana n'urya amafaranga aho kuzirana n'urya amafaranga atakoze padiri Nahimana buriya ni amafaranga ari gushaka ariko ubundi mwayamuhaye akarya niba hari icyo ari gukora wowe uri kurwanya urya amafaranga urakora iki
giricho ukora amafaranga bayaguhiye nti amafaranga se atari we yaba yarabereye y'abantu baransetse ariko giwe buriya hari ibintu njya mbara urugendo urugendo ese nshobora kuba ndi ku rugendo ngo ngende nambaye ningenda nambaye byabindi mwita ko ari ngo niba ni imyenda myiza birantegeka kujya kuryama muri hoteli ihenze abantu b'imana rero sinzi ibintu biri kudodora muri iyi mikoro ibi bintu byantesheje umutwe sinzi niba ari ibiki sibyo byaje gute munyihanganire gato abantu ngo reka da ngo amafaranga ngo arayarya none se muvandimwe wowe wagerageje byibura nawe ukayarya niba hari icyo uzakorera abanyarwanda ibi byankanesha si byavurimo ibyo bizima ibi mbyanga kubi mundebera ibintu nanga nyihangane ibyo bidodora sinzi bigatumwa ngo naho imana ngo amafaranga ugasanga abantu bahangayikijwe n'uko agiye kwakira amafaranga wowe uvuga ibyo ni iki wakoze ngo abanyarwanda bagusimbuze naho imana amafaranga bayaguye icyo cyari mwagiye muri fa ngo yangwa nararya amafaranga ararya amafaranga yewe nyabuna akora wowe ibyiza bituma ayo mafaranga yari kurya atayarya icyo gikorwa yari gukora wowe gikore ni amashyari ejo bundi aha rero cyabaye byarabaye nsibye ko nabonye nyine hamwe bararuciye bararumira abandi bari bategereje kuzabona naho imana amenyo barayaranduyemo amatama yarahengamye nka yamako amazuru barakubise n'inkweto yasanye amazuru ameze nka yamako ibyiza bimeze nk'ibya nyiramuhari ngira ngo niko bamwe mwari mwiteze ariko njye kubera ko maze kubana n'abanyarwanda ndabazi neza umuntu ampa inkuru nkicirikira cyangwa amakuru nsabye nkayaguha atariyo ubu mperererezaho ibiki uba uri kumwe n'umuntu akakanya akaguhinduka muganira muri zumu mwicaranye mbundi ari gucaho hirya ibyo niko abanyarwanda bameze nta soni bagira zo kubeshya ibyo byarabaye nuko ikindi kintu cyantangaje nuko kugeza aka kanya abanyarwanda cyangwa abanyepolitiki babandi baduhagarariye nabo ntibaramenya icyo dushaka ndagira ngo mbabwire ngo convention ya Malawi niyo yatanze umusaruro kuruta ibyo bindi byose muvuga bizabera hano Washington muzaba musanze n'ubundi abagabo bahaze b'abagore bahaze bamakubirwa birenza urwagwa bakirenza utuntu turyohereye bakirenza ibiki nta kintu bakeneye bamuhaza abandi bivuza imitsi babandi bivuza za cholesterol babandi bivuza bya diabete n'ibiki kubera kudamarara ni babandi batazi kugenda n'amaguru babandi rekada sinakubwira babandi batazi abo nta kibazo bafite ibyabereye Paris uvuranzaze nta umusa naze zo kujya aho ngaho mukicara mugahura nta kindi umutekano wanyu wubahirijwe rekada mugasabana mukarya ruzungu mukanywa ruzungu harundi kwa ngo abantu bashira ubwoba aho ndi ubwoba mubufite muri Burayi mufite ubwoba bwe hari inzitwazo cyangwa kubura kudamarana ibyabereye South Africa ni igihugu nacyo kigendera ku mategeko mu by'ukuri abantu barabibonye babona ko bishoboka guhura ariko ibyo muri Malawi ni nabyo nababwiye mu kiganiro nababwiye nti njyewe ngize amahirwe naho imana bamukubita kuko byatuma hari byabyari ikindi gikorwa byatuma ubwo butumwa bumenyekana byatuma nabo bagiye nk'uko byagiye bikamera uko bakicara bakarya bakabyina bagacuranga bagahoberana reka da ubundi bagashana urukumbuzi byose nibyo
ibyo ni bya bindi nyine bisanzwe n'ibindi bihugu barabigira ebwe byacu rero bikeneye ibikorwa bidasanzwe ari byo biri iyo FPL itaza kwishyira akagura imbere ngo itere akagura imbere ntabwo mwari kubona n'abayobozi ba Malawi niyo mwari kubona na byari kuba ari ibyo ngibyo ariko kubera ko hari hari uburenganzira bari bari gusaba bigatuma hinjirwamo impamvu iyo convention niyo Greeks biriho nizo mpunzi zihari biva muri polisi bijya muri polisi biva muri ministeri biva muri ministeri bijya ku muri customs biva muri customs bijya ku bashinzwe by'amaviza n'ibiki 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 hejuru y'impunzi aho niho hari hari igikorwa gikomeye cyane kubera ko mwagomba igikenewe ni ugura n'abantu bo muri ibihugu bakumva ko uburenganzira bw'abanyarwanda bukenewe ni ugura n'izo nzego no ugura n'impunzi se nubwo bari kubareka tumugende muhure n'impunzi n'aba FPL mugende nabo babareke so ntore cyari mwari kugenda se mukagabo hari ikibazo ariko nticyari kiba gikemutse ariko aka kanya ikibazo cyaramenyekanye n'abataracyumvaga baracyumvise kuruta uko mwagenda mukicara muri sale nziza cyane na hoteli nziza cyane mukarya mukicara mukanywa mugasuragura mukaborerwa byo ntacyo bivuze nizari umunsi bitakorwa ibyo igikuru n'iriya kawe yabayeho mu gihe bamwe bari gushyushya urugamba ati byakize byakomeye barabadanangira baratwara mu rwanda barabafunga kigali irakomeye kigali imeze gute ngo nabari muri opozisiyo ariko ntabwo ari opozisiyo ibansumirire urwo rugamba bakarurwana rukarangira icyo nicyo cyari gikenewe n'izindi convention zigiye zibukwa nguko ikibazo kikumvikana byaba bitanze umusaruro kuruta ibindi ibyo nibyo nkeneye naho ibindi byo ni ibisanzwe mu buzima busanzwe ibisanzwe mu buzima busanzwe simbizi niba haba hari akantu nibagira aha rero akandi kantu nabonye gacaracaragiye murabizi neza ko ari ibintu byinuze ntabwo mu by'ukuri ari ibintu ntirirwa ntaho umwanya mba mbonye ibintu ari pumba ni iki zitubyite gute umuguruka urabona abandi bagosora cyangwa se abandi bagosora umuceri ibisoya ibiki n'ibiki ibyo byose biriya by'umurama ibyo byose mba mbona ibyo mbonye bitafite 17 ndabyihorera ariko biriya byo kuvuga ngo hari ngo ifoto yatambutse ngo bita gatete ngo avuga ngo convention ngo ya Nahimana ngo bagiye kunywera inzoga no kugira gute ngo ntabe iriya foto arabona abonye bayibajijeho ku rubuga ariko buri wese yabyibaza kuki iriya foto yatambutse mbere y'uko ba nyirabo bayerekana ninde wabyerekanye ubundi mu bijyanye n'amafoto hari abantu batagira ibanga cyangwa bumva ari ibisanzwe hari abantu bagira shawuku cyangwa bafite ikintu kibabiramo cyo kumva basakaza ibintu atari ububi hakaba n'abandi bameze nk'ababaneka izo mpungenge nizo ngira ariko nizere ko uwatanze ifoto ashobora kuba yitanze ayihereza ku muntu niba ari uwaneka aho haba harimo ikibazo ariko niba ari uko ushobora guhereza ari nko guhereza umuntu ifoto y'inshuti yawe ati dore aho turi yarangiza akabifata akabihereza ababonye bose abandi no bakabyana babikwizakwiza bavuga wenda se atari n'umutima mubi ati ntureba ko bicaye bameze neza mwe muvuga ko bafunze badafunze si ngabaho bari ku ifoto bari kwifatira ku tugeze ibinywera biganira ibyo ntacyo bivuze ikibi ni uko haba harimo umugambanyi impungenge ndazigira muri komite y'abanyarwanda izo mpungenge zo ndazihorana ndumva rero nta kindi kintu kindi narenzaho nta bindi byinshi cyane ngiye kuvuga usibye kubona iminota yanjye yarenze kubona 30 yuzuye mbashimire hanyuma namwe nibaza kuri jyewe
kubiriki mwese birabacumuza gukora iki makongo twaranguri kodinga ngo ni yewe wowe niba utanabikeneye ari nagaturage k'inyabigoma kimeye kumenya mu makuru bisa handi ariko gufata Amerika nk'ikindi kintu cyo mu ijuru ni kwisi hari abandi bantu bo baturage bitinya akavuga ati se muri Amerika nge nakora iki akaza kare imihanda yari umushoferi akabitinya yabitinya akaba yakwicwa n'ubujyaha hakaba n'undi navuga ati se nge muri Amerika nakora iki kandi andusha ubumenyi n'ubuhanga waba ni kwisiga ikitwica n'imyumvire gusa nawo ni kwisi ikindi yemba nikorera business yanjye kuko iyo umuntu ampamagaye ati uri umushoferi nshaka kuzantwara muri Arizona bizatwara iminsi ingahe iminsi ine nshaka kuntwara Laredo nshaka kuntwara San Antonio kuri kashi jemba ndi ko kwamamaza ibikorwa byanjye ntabwo bari kuvuga ngo ngo iki iyo video ntimuziyana nasi hari abazibona hari ibyo byose n'abagenzi ntwara ntabwo ejo heregeje hari gihe nacika ubutinde nkagira kampani itwara abagenzi ariko ugiye mujya munsi ntabwo romba ndi kuyemeraho no kugira gute gusa icyo nzi cyo mba ndi kwasangiza ubuzima bwanjye bwa buri munsi ariko kandi mba ndi kwikorera ndumva namwe mwese ajye twa mwampamagaye mbashimire nawe mushiki wanjye mpamagaye mbwira ko hari amakosa akoraga muri driving none ibyo wabimenye mbashimire mwebwe mwese rero mwampamagaye cyangwa banyandikiye mumbwira muti ok wagize neza hanyuma namwe aho byababaje rero mwihangane ntabwo mba nabikwepa ngo mbababaze ariko mba ngira ngo nereke na za ntore n'ababandi b'i Kigali bababeshya babwira ko tubayeho nk'abashumba nk'abasabirizi bakatubona mu bipira bakagira ngo no mu bwonko acu harimo ibipira no ntabwo ariko bimeze reka mbashimire mwebwe mwese rero mwifuriza amahoro abandi namwe mutayifuriza abandi mbabwire nti byaba byiza ikindi narababwiye ndababwira nti mu matora mu buryo mwitonda niba babwira ngo amatora burya ni uguteza ubwega niwanga ko abantu bajya mu matora bayitabiriye bazayihereza reka sozeshe umuvandimwe wacu Karasira bwarapfubye niba bikunda ntabyo nzi ariko nzi ko nagerageje kubikemura reka masegonda 30 ubundi nduhuke ngiye bongereyo ubuzima bwacu bwarapfubye byabyisutse icyenda na kane icyo kurya imikizere cyaje kuraza amasinde imvura ibyara inkangu imvura ibyara inkangu imvura ibyara inkangu imvura ibyara inkangu burya muri 90 twakekaga ko ari imikino tumaze kubona nyacyonga tuti byari rusamashyengo tuti byari rusamashyengo ubuzima bwacu bwarapfubye byabyisutse icyenda na kane icyoko cyarimo icyizere cyaje kuraza amasinde imvura ibyara inkangu